Nyirambara wa mugabo hano umuntu wakundo nyine mura hane narakwiye nyine ubu kugukora hano kukunye ubu ngubu umuntu nyine kuranuka uzikana koko cyera bitaga ngo gasamu ngo nagaki ngo naka agasamu nyi sha ukarusha guhumura pe iyo ukomeza uvuga ngo ngiye ngo ndabubuuri munsi ngenda kwihanije ninde ahubwo muntu ukubwira ahantu nyezarihongere kurabona ngenda gukunda sheri wanjeubaye sheri narakubwiye ko mfite sheri gukora muri banki y'amafaranga agiye kugura ikindi ushaka ni ahubwo ngiye ngo nabarakundogere umuntu wakoroza uzamubaze uzagenda umubaza ngo wandogereye nyirambara ni ukuri pe ndabeshye nyirambara kandi bakurogereye nyirambara we barakuroze ahubwo reka nkubwire nk'ubu ngubu nge niba nkukunze na aho ukunda nde ukunda nde nge nakubwiye ko mfite wa musaza we niba uri umusaza uzajya ujya gusara ni ukuri ndagukunda pe ujya gusara hariya hirya nge ntukansarire ntukanavurire urabona ukuntu nuka n'ibyo bikweto buri munsi turahura ndacanga tugahura ngo urankunda umuntu amenye ubundi nkawe ntabwo ujya wereba ukuntu usa ibyo banduriye bo umukobwa w'imbogari nkanjye uba wambaye neza utambuka bumva bagaseka n'inka rwose aho ziri zigahita zitereka amahembe ariko ubu nkawe uwo muntu uzi ko n'amazi ntayanywa nk'ureba iyi kope uri igisazi byaba cyambaye ibyenda bishobora kuba pe icyiza noneho ni ngewe urumva nari navuze ni nkawe ariko uri mwiza nuko uri mwiza hano ni mwiza ko ni mwiza ni izina rya yesu tuka cyane mbabarira wa mugabo barabakurwa bakurogereye nyirambara bari kuzamubwira ko umuntu wakuntumye uzamubwire ko nyirambara aranafashwe ntabwo mbari narafashwe none se ubu uwo nguwo yakubwiye ko azagutwara abantu umuntu ugiye kugura indege ubwo uri umwihariko gutwarwa n'umuntu ugiye kugura indege njyewe rero arakangubwiye ufite umugabo mwiza w'ibogari munini cyo ntagikise kandi icyo kintu ntabwo ngiye kivuye no mu mufuka iyi sashi zese dore ibita iyi si shokora nkuzane reka ndebe dore pe iyi si shokora nkuzane baba noneho yuzuyeho ibidawe ubwo si icyo kintu umuntu yakirya rero ni uko nkukunda icyo kintu umuntu ntabwo yakirya unkunda ibi ngibi ntabwo njyewe cyangwa ibyo ntabwo nabirya reba ziba bino bida biri mu mufuka wawe izindi zirabona n'indabo reka nyitore nyigo ukiri nanone naba nkutoje agakira ariko ntabwo nakirya naho ubundi shari nanagikora n'intoki zanjye impereza yirire harimo n'ibita umva ubundi wa mugabo n'ubundi reka nkubaze ubundi mu buzima bwawe ujya woga njyewe usibye kugukunda nta kintu njye ntabwo wankunda njye ntabwo wankunda ntabwo wankunda naho njyewe mfite umuga nkunda w'ibogari naho ubundi njyewe narindi mwamvuga ngo buriya kubera yuko nyine njya nyine nkukunda ndavuga nti tuzakomeze dukundane ndavuga nti nk'ubu nyemeye ukanyemera nyine tukazagira twazareba nyine nk'ukuntu tubigenza tugakundana ubwo ngubwo hari icyo byabitwaye ukundana nande nyine wowe hano ari hose uba wishimagura hino ibice biba birimo bikurya ni ibice biba biri kukurya ibintu biba biri kukurya ko ari hose uba wishimagura ni ibi umugabo none si ubundi umugabo baramundagiye umugabo baramunze munsi y'umugabo nzamugenze ihene zanjye zaragowe aho bigeze nta nubwo nakurazanya n'ihene zanjye ihene zanjye zaragowe pe njye rero zaragowe zirahuka bakazahura kubera nyine gukunda n'umuntu ugira irangira ihene ntabwo umuntu uragira ihene zanjye aba ari umusirimu ntabwo yasa nako
wowe rwose niwandagiririye numvije ne waragiye sina nta numuntu wayibaga ngo umva pe ngenda kwinginza rwose winginga nde wambabariye aha aburetse gato aburetse gato babarira aburetse gato winze kuriza aburetse gato eh urahita umunda allo cyane uri hehe ko nahuye na cyagisaza cy'igisazi cyakindi cyakindi cyanuka baduteranyije ngo ngo ndagikunda nungu mutaje turahuye cyapfukamye cyane cyane n'ukuntu kinuka ahubwo banguka turi n'ukuntera ubwoba ngo batagukunda kirirwa kiraza kikamfata umuntu nange nanyuta ahubwo nuza n'umwe narakaraba ndagukunda pe ugeze heza wowe ibanguka banguka natwe turi hano mu kabuga hano hepfo gatoya banguka ndakwinginza babaye mwihore banguka umva ikintu kiri gusakuza cyangwa se ahubwo nari ndwana nkoraho kitewe we ngwina ho gukimera isomo kugira ngo n'undi munsi ninjye nanatambuka kizajya kita gihunaho na kigenda nk'ahangira maze igisaza ntanarazanye na zahene zanjye n'isirimu zabaze ahubwo ba banguka nze mwereke sha mwereke ko ngewe ntangana nawe mwereke ko ntangana nawe so kuntera ubwoba ngo niruke ndugutera ubwoba mfite sheri mwiza uraje umubone we we sha bujo we sha si wowe sha si wowe Oh,